turabashuje abakunzi b'urubuga rwacu kuri Ganza, turabashuje impirimbanyi mwese za demokarasi aho muri hose ku isi hose, mbabwira nti amahoro y'Imana abe muri mwe kandi mugubwe neza aho muri hose, kandi nongera kubabwira nti mukomeze umutsi, urugamba rw'amahoro rurakomeje, kandi iyo uri kumwe n'Imana burya intsinzi biri hafi. Turabibwirwa kandi turabizi neza byanze bikunze yuko igihe cy'amahoro kiri hafi kandi igihe cy'umutuzo kiri hafi, kuko burya njya mbabwira nti ibyo turi gukora ntago turi guhamba imbwa, mubyange bikunde, tugomba gutsinda, kuko niba twarahagurukiye kurwanya ikinyoma duharanira ukuri, duharanira ubutabera nyabwo, ibyo ni ihame kandi tugomba kubigeraho byanze bikunze. Imana turi kumwe rero, kandi Nyagasani Yesu turi kumwe igihe cyose, wamwemera utamwemera burya warakwemera. Banyarwanda n'abanyarwandakazi, abakunzi b'ishyaka PS imbera kuri ndetse n'impirimbanyi za demokarasi, mukunda kubona ko urubuga rwanyu ari narwo rwacu kuri Ganza, ibiganiro mukunda kugezwaho nanjye president ya PS imbera kuri, abenshi baturihe I Kigali mu Rwanda, mbibutse ya nimero kandi ya WhatsApp dukunda kuganiraho, benshi turaza bangira inama, ariko mbabwira nti nakamenyetso ko guteranya 2057 42 844 144. Iyo iri kuri WhatsApp, hari ndetse ari kuri WhatsApp unahamagaraho, nakamenyetso ko guteranya 2057 42 844 144. Iyo ni MTN, ku bakoresha MTN guhamagara iyo ngiyo nta kibazo. Mugubwe neza rero, ndanyambabwira nti dukomeze dushyiremo imbaraga mu rugamba twiyemeje, mu rugamba rw'amahoro, mu rugamba rwa demokarasi. Hano rero urubuga mbabwira, urubuga ni urubuga rw'isanzure, ni urubuga rw'ibitekerezo, ni urubuga mbega twiyemeje kugira ngo tuvugire buri munyarwanda uwo ari we wese. Nyambaho ingero nyinshi, hano mu Rwanda abantu baburirwa irengero, abantu baricwa ku manywa y'ihangu bakaraswa, ariko muzumve mukurikira itangazamakuru rya hano kenshi. Uretse umuntu umwe nshima kandi n'umundi gushima ugenda uvuga ibyo bibazo, ukorera ku rubuga rwa rwe umunyamakuru Cyuma Hasani, akora nawe akazi gakomeye cyane, kuko we yerekana ukuri ko kuri. Ariko bandi uzumve uvuga ngo kanaka yaburiwe irengero. Ikintu cyo kuburirwa irengero ni ikintu baragifashe baragitinya, nta uvuga ngo urwego runuru. Cyakora baragenda bakivugira ngo mukuru w'umudugudu ngo yakoze ibi n'ibi, bakaza wenda bakagera kuri me, ariko nabwo naje gukurikira sisteme neza nsanga burya nawe hari bavuga ugiye kunanguka, nabo hari wigeze kubimbwira ati burya rego tuvuga, ati burya nutumuvuga ujye ugira ngo ntibyarangye, ati burya bagiye kunanguka, burya nawe sisteme ibigiye kurejeta igiye kwanga. Ariko abandi bamwe bari bameze neza, no gukora no kuvuna umwe habakiyongeza undi, no gukora ibikosa bakiyongeza ibindi, ntihagire ukoma bakijecekera, kandi ngo itangazamakuru ibinyamakuru ibiki byose biruzuye mu Rwanda. Ni gute ushobora kumva ngo umuntu yaburizwa irengero? Ni gute abantu bashobora kuza bagatwara umuntu gutya ku manywa y'ihangu, abantu bose bareye bakagenda bakamurasira abo nkaho hari igihano cyo gupfa mu Rwanda, n'amategeko bwo ntiyemera igihano cyo gupfa, ariko barasira umuntu mu baturage bareba bya bindi byo biriya n'agasumburutso, ni n'agasuzuguro, ni ugukeneka abanyarwanda. Ariko ikintu nababwira nuko hari byanze bikunze uzarebe, mbahe urugero, hari umuntu wampaye ubuhamya ambwira ngo uburyo hari umuntu wamubwiye ati njyewe nakoze ibi n'ibi, ibi nishe umuntu, nica umwana w'umukobwa, ariko iyo ngiye kuryama buri gihe anza mu maso nkabona ishusho ya Bikira Mariya imeze gutya iteze ibiganza, nkabona imeze gutya irambuye kwa kunda barambuye ibiganza, ati nkabona na yasha pure yari yambaye nkora ibi n'ibi. Burya umuntu wishe umuntu byanze bikunze amaraso ahora muzenga, amahora muzereramo. None ari mwana rero baba barabaye abo nakwita ibihomoka, ari bumva ko kwica nta kintu bimaze, abo ngabo nabo bitegura uko kw'Imana n'inkota y'Imana ko igomba kuzabarimbura byanze bikunze, kuko kuvutsa umuntu ubuzima utabuhaye. Ariko ujye utekereza, dusubire no mu muco wa Kinyarwanda, uziko worora n'itungo kuribaga bikakunanira, wararyoroye mumaranye igihe
byanapfuka nari ukanarihamba ndabyibuka abantu bakaba barabakanarira bati tungo ryacu rya abanyarwanda ko ku Rwanda rwa kera rwari urwanda pi rwari urwanda umuzimu wateye mu banyarwanda kwirwa bakererana bagira gute gufata inuzu gakira ufata amasasu kadudubiza mu muntu mpaka apfuye ubizi neza ko ari amategeko wamujyanamo niba yakoze ikindi cyo bakishyura kuyibye ngo ingwiki ngo ubunyobwa ngo ibyo bintu rwose mana yacu mana y'u Rwanda mana y'abanyarwanda imana ibirebe kandi imana ibikemure hano rero mu byukuri njye mbabwira nti akarengane k'umuntu kose tugashyira hano tukagashyira ku meza tukakereka abanyarwanda ndabwira ni YouTube channel ni yanyu nabana nabuzukuru nabuzukuruza bazajya baza bareba ati dore ibyavuye dore uko ibintu byari bimeze ubu ngubu dore uko byari bimeze abakurikira ibiganiro byacu bwa mbere mujye mumanuka hasi murebe ibindi biganiro byahise abatwa uko ibintu byagiye bigenda uko igihugu tumeze akababaro n'umuririmbye yamvuro nishyivuze none gufata indirimbo natangiye kinanda cyayo ya Karasira Aimable none aravuga karihindake buriya yari kuvuga kuri ya imiryango yange yarashize amahembe y'ikaragwe niyo yimaze ibi ni bakavuga mu buryo kariya nagahinda k'umunyarwanda nakababaro k'umunyarwanda tugomba kugashyira hano rera abantu bakajya bakumva ibyo bibaza abantu barimo bakumva ukuntu abantu babayeho bakumva ukuntu bakomeje uhangayika no kurira kandi batabaza abanyarwanda n'abanyarwanda kazi tugomba kumva akarengane kacu tukumva akarengane k'abanyarwanda aho bari hose kugira ngo tugasangire kuko gusangira akababaro gusangira akarengane nibyo bizatufasha ibyo rero bizafasha abanyarwanda ibyo bizafasha u Rwanda kumvana uyu wabashije kugira ngo rero abivuge wabashije kugira ngo avuge ibibazo bye n'ukuntu yabayeho burya buba ari ubutwari kuko ari ikintu bigenda bihindura mu mitima ye hari ikintu bihindura mu bitekerezo bye niba yaratekerezaga ababaye ariko yavuze ibyo akabisohora hanze hari ikintu bimufashaho ariko rero mu kubivuga ibi ngibi hari abantu babyanga badashaka ngo wivuge ngo kubera ko ibi nibi havuga abanaba we ntago uri wo kuvuga ugomba guceceka ngira ngo agiye abyerekana ati barambwiye ariko nsimvuge kwi ariko iyo umuntu avuze baba bizi neza yuko ujya gukira indwara arabanza akayirata buri muntu rero nahaguruke avuga akarengane ke avuga akababaro ke avuga uwamuhemukiye avuga umuhangayikishije murebe kumukira utaza mu banyarwanda kugira abantu bicare bicwa n'agahinda kandi bababazwa n'agahinda iteka ryose ndumva rero icyo dukwiriye reka twumve indirimbo tuyumve neza urihangana gato ibanze igemo neza Thank you.
Bararangije rero umuhanzi nawe burya ngo umuhanzi hanga kariho kabayeho n'ibyazi n'ibyabona ibyo avuga byose ndumva abantu babyumva ariko ibi byose biba bigaruka kuri ka gahinda abanyarwanda kavugarije arabivuga arabisobanura ndirimbo nayo buri azafata igihe nitumubona tuzagana neza none arushaho kuyibabwira kuyibasobanura neza ariko ibyinshi birumvikana tayo mahembe ya karago nibaza nyakango agafuni akandonyi zirikira abantu inyuma n'ibindi n'ibindi ibyo ndumva ari ibyo abantu benshi bagiye babona ku isi burya ntabwo babyoroshye ariko mbabwira nti u Rwanda n'abanyarwanda ntabwo guceceka cyangwa se kudakora ari byo bizatuma tugera ku byiza urabiharanira byanze bikunze iyo umuntu arenganya ntabwo azakuzanira amahoro ku isahani ahubwo we aba yarimitse akarengane muri we ahubwo wowe ushobora kumukiza no kumukura kuri ka karengane mu gihe waharaniye yo karengane gacika burundu ni devoir yacu ro kugira ngo duharanire aho karengane gacika burundu ni gacika burundu twagaharaniye kwa wundi namara ugacikaho nawe burya zicara atuze agene wari kunaye wagaciye aho turiro muri zamvuma turimo mashyaka yose turimo mu buhirimbanye hose turimo mureke twikize tukize u Rwanda n'abanyarwanda ibibazo birimo birangire ariko uzi imitima yacu kuno izabibohotse ukuntu tuzaba twicaye tunezerewe mu gihe umuntu azaba agenda atazi ko bari bumushimute uzi ukuntu tuzaba twicaye tunezerewe turirimba amahoro yishimwe mu gihe umuntu wese azaba yicaye akavuga ati nahuye n'ibibazo ibi n'ibi undi ati nanjye nahuye n'ibibazo ibi n'ibi yo rebagahobera n'abakishima ati twahuye n'ibibazo twarangayitse abanyarwanda rwose mureka ubwo imana ishimwe kuko turi kubona amahoro turi kubona akazi nta mukeno turimo nta mushomero turimo umuntu atarangiza kwiga ngo agende ahangayikabura akazi umuntu atarangiza kwiga ngo yirirwa terateranwa umuntu atavuga ngo bamukubite ku munwa cyangwa bamuhige umuntu yicara mu gihugu cy'akagisohokamo akabona ibyangombwa akagenda akagaruka uko ashaka yisanzura mu gihugu cye atavuga afite ubwoba ati ni nkuvuga ibingibi noneho zindi burara ndarara hehe baranika icyo nta kintu kizaba cyiza kizanejeje abanyarwanda nk'icyo ngicyo reka rero ndangize mbashimira kandi babwira ni gukora neza bizana amahoro gukora nabi bizana umuvumo abari gukora nabi rero umuvumo uri ku mutwe wabo ibyo birabareba
ubutumwa buraza bwaraje kandi buhora buza kandi buryo Imana iravuga. Iravuga. Na kazi kanyu wabaye kivume nagumye agubikivume. Ariko yivuga iti ndacyare ku ntebe y'imbabazi. Ushatse wako akizombabazi ukavuga uti nakoraga ibi n'ibi. Harawo wicaye uri kumva uri bwumva iyi video ejo we ndari misiyo ufite yo uri kubuge guhohotera, uje kushimuta, uje kwica. Cyangwa uri no mu nama y'ibyo ngibyo. Ushatse ibyo bintu wabireka kuko ari igihe ushobora kujya kubikora ugasanga n'imodoka ugiyemo cyangwa inzira ugiyemo uhise wikubita hasi urapfuye. Iyo migambi uri mu umenya kupanga Imana iri gupanga, ariko icyo nakubwira nuko icyo mugomba gukora ni ukugandukira Imana tukareba yuko ese bibananiza iki mugani wabyumva uhore ko bitagombera amashuri, ntibigombera amafaranga, ntibinasuzuguza ubigize cyangwa se ubivuze, bibananiza iki? Mwice ntimwarya ibyo mufite mukanabikoresha kandi bikanabagirira akamaro abana banyu bakabaho, ariko mukomeze mwikurura iyo mivumo ayo maraso ibyo biki byose ubwo bugome n'ibiki byose mwote ibyo birabareba. Idama njivona ravuze ati nkarabiye imbere yanyu, natwe reka tujye dukaraba nta kuntu tutaba twababwiye mu mahoro, tukubabwiza ukuri, tubabwira mu mahoro, tubabwira mu bumwe, mu muteka, ariko kumva ahubwo mukakaza umurego. Ni akazi kanyu rero ngo nyiramatwi ngo yumva benshi ko yumvwa na benshi ariko akagera kuri bene yo. Niba mutabyumva rero ni akazi kanyu, ntimuzicuze kera ngo kandi kanaka horaga avuga twumva nako ngo iyo bagiye ngo gukora ngo ibyo ngibyo ngo babagiye gukora akazira mukomeza aho kazi. Imana iri barinde kandi baho umugisha abadukurikira mwese kandi uwumva ashatse yavuga ati birarambiranye ibintu bivuyemo ahubwo ngiye gukurikira imbera kuri imbera kuri ukuri. Imana rero barinde kandi mukomeze mugubwe neza. Nongera mbivutse ya nimero n'akamenyetso guteranya 250 kandi ikabiri 8944 144. Iyo ni WhatsApp na MTN uhamagaraho akamenyetso guteranya 750 783 144 144. Mugubwe neza.